Twagutereta nzanye n'umuhungu wanjye Kibamba, none haraza kumfasha. Cyangwa tumukubita. Sha ha, robo kazi. Akumira ni umusuzi w'ifuni. We n'umuhungu wawe iyo mutekereje muratonekara. Ngo ujye gutereta mama wawe no kuki? Bivuze ngo uje gutereta njyewe? Cyane sha. Ngaho. Nje kugutereta Abasaza b'iki gihe ariko murwara mu mutsi, iyo mutekereje muratonekara. Gendwa n'iki ko hano nta tabi ducuruza? Tabi ryo rizanye, man. Agendwa n'iki? Nje gutereta, man. Kameze nk'igikatsi kikirimo amazi neza neza. Ameze nk'amase y'ubunya akajyamo umusate. Buriya wamubonye neza. Turashize none. Big Mike Tropic yijyana, ndavuga ku barimu Dosi na Master siyo niyo niga ngo ni fresh gra. Hariya, man, dore cya kibebe. Mbona ko ari igihuhuri ijambo. Uri kukibona neza? Oh, Nicyo neza bita cyane. cya keti. Man, wa mubibi, man, yose. Kameze nk'igikatsi kikirimo amazi neza neza. Ameze nk'amase y'ubunya akajyamo umusate. Buriya wamubonye neza. Turashize none. Ni igihurihuri no Kandi nta kuzima. fiancé mfite. Arajegajega. Ko nta fiancé mfite se, buriya nta kuntu nagenda nkamutereta? Kandi nanjye nawe mfite. Nawe ufite? Nawe mfite. Aho kamwereka ibintu tugiye gukora, sibyo? Mhm. Abakobwa b'iki gihe n'ubushaka kutereta baragoranye cyane. Icyo igisubizo cyabonetse rero, ikintu tugiye gukora, sibyo? Yeah. Ngiye kugenda muterete. Kandi nanjye nshaka kumutereta. Ndamushaka. Nanjye Ngiye kugenda muterete. Kandi nanjye nshaka kumutereta. Ndamushaka. Nanjye ndamushaka. Wereka ko ngiye kugenda njye muterete. Ndabizi ntabwo najya mutere imitoma ngahita nyemera, bitewe n'ukuntu abakobwa b'iki gihe mbona barigize amadolari. Mutera imitoma nkavuga ngo uri hasi. None ngiye kugenda ntere imitoma yanjye, nanyanga nantsinda ari izo mana zanjye, nanyanga mitenzo mite mwubwira, nawe tugenda mutere imitoma yawe, undi yawe ushobora kugwa bitewe no kuri igisaza. Oya, kuva igihe wavugiye wakaba wabisoje. Wowe uri igisaza. Genda wikoze. Ahubwo nanagiye. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Agendwa n'iki hano? Asama agacetse ko nzi ko abasisita nkatwe dusigaye tumusanga amacetse agacetse nyine. Aha nose bimeze biti? Meze neza. Ndahura nyiri bizima nyine. Uragendwa n'iki ko hano nta tabi ducuruza? Tabi ryo rizanye, man. Agendwa n'iki? Ngiye nje gutereta, man. Hano ntawe uwo bateretse hasi bare rimwe, ahubwo natakikubona nimba aricyo kikuzanye. Uri serious? Gusa urareba ndi kuvuga Icyongereza cyangwa ndi kuvuga Ikinyarwanda? No. Man, uzi ibintu bibaye? Ni ibice bibaye. Umukobwa mbaye mu gihe mukubita imitoma yanjye, bitewe n'ukuntu imitoma yanjye iryoshye nk'urusenda. Ndabimubwiye. Iryoshye. Yarankuye iryinyo, man. Ese wagize ngo ibihungu by'ikiya bizi gutereta? Reka Ibisaza abasaza ibyo babishoboye. Reka nze nkwereke njyewe none. Genda unyemeze. Reka nze nikoze ndebe. Wasanga bagiye kugikura amenyo atanu njye bankuye rimwe. Reka turebe. Ntibazi ko iyo niga mba ndi kubikaza siho wirirwa ujunditse amajigo. Mukomere, mukomere, mukobwa igisusuriye. Mukomere, muzeyi. Oh. Uragendwa n'iki se ko papa ntawe uhari? Se wagize ngo niwe nshaka? Urashaka ndetse? Reka, ntabwo mukeneye, nje gutereta. Jesus. Ko wicaye hose ureka nkakuzanira agatebe. Oya, nta by'agatebe sha. None se ko nari nje gutereta mwa? Hano se ko nta bakecuru baharuje guteretana? Jesus. Ese wagize ngo abasaza twacakunda ibyo bihwerahwere ngo ni abakecuru? Reka, byararangiye, byarangiranye na manda yacu. Mama nawe yagiye, ntawe uhari da. Ese ntawe nje gutereta mama wawe no kuki? Bivuze ngo uje gutereta njyewe? Cyane sha. Ngaho. Nje kugutereta no Abasaza b'iki gihe ariko murwara mu mutsi, iyo mutekereje muratonekara. Zibakirima rima, njyewe ndatoneka. Reka ngende, reka nigendera, ariko irima rima gusa ndatoneka, ahubwo ni wowe utoneka. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Mana y'Inazarubeti. Bigenze bite? Yego ko. Dore nyamukobwa. Tambwira ko umutsindiye. Koko. Wamutsindiye? Uzi ko nkonyaguye umugongo? Ndahira. Imbavu, umutima wose ni uko Imana arawutwara. Bigenze bite? Uzi ibintu ankoreye? Arankubise anshyira hasi. Aguhora iki? Uzi se ndagiye mukurusha imitoma imwe yo mu Rwanda n'i Burundi no muri Kongo, arambwira turi ikirima rima mva imbere, ankubise urushyi, Mana y'i Nazarubeti. Kubuse no kubise. None ngiye kamwereka, none sibyo? Abantu mwa kibamba nkatwe nk'abarasamani. Akibambi. Tuzogira gute none kanze mite mutsinda ubibona. Nje ngira gucyo icupa ry'urwoga nimutsinde turimereza. Icupa ry'urwagwa? Ye. Sawa. Ndamutse ako nurire. Sawa. Ndamutsinde. Nyabarongo irahari. Gitoso, ndagarutse, ndagarutse. Ese bino bihungu, kino gihungu bakinze? Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Yego, ubundi Bible iravuga ngo uturetse bwa mbere ugateta umukobwa bikanga, ugerageza bwa kabiri ukareba bikunda. Nje ugerageza bwa kabiri. Ese wowe na kiriya gisaza ubundi murwara mu mutwe? Ndaje ngukubite umweyo, ubundi tugushyingure uri muzima. Reka nze nkwereke. Bantu, uzi ibintu bibaye noneho? Byagiye arati mwana wowe na kariya gasaza ubundi babandogeyeho, basanga ngwereye iki? Yagukoreye ibiki? Ko yarayatiye. Neza neza yaragukoreye. Ahubwo man, nurangiye harakantu bitewe n'ukuntu ufite ibitekerezo nk'iby'ipusi byinshi. Koko ufite nk'iby'ipusi akirimo arimo aho ngaho hose sha. Noneho ngiye ndatekereza cyane, noneho ngiye mbonye akantu umushe kugira tumwemeze tumutsinze. Tugiye kujyana icyarimwe, umushe mutere imitoma yanjye nawe umutere yawe, noneho turebe nimba uri butware. Tugenda tumutera tera. Tumuterateranya cyane. Umutera umutoma, nanjye mutera izindi. Mukubitiye abasaza niyo kwitaga abakecuru bashaje bavuyeho. Ziba akirimo arimo we, njye ntereta abasaza. Uvuga ukuri ugoramye mu rukara kandi ugiye kuvuga ko utateretse abakecuru. Tugende rero. Aho twagiye. Sha, umva ko noneho wigenda ngo ntabwo twagutereta. Njyanye n'umuhungu wanjye Kibamba, none haraza kumfasha. Cyangwa tumukubita. Sha, aha robo kazi. Akumira ni umusuzi w'ifundi. We n'umuhungu wawe iyo mutekereje muratonekara. Ngo iki? Ariko ibisaza by'iki gihe muratekereza. We n'umuhungu wawe iyo mutekereza. Ndavuga ati we n'umuhungu wawe iyo mutekereje muratonekara. We n'umuhungu wawe mutekereje muratonekara. Akumira ni umusuzi w'ifundi. Ntabwo sha, wowe n'umuhungu wawe mutekereje muratonekara.